cyambere navuga nuko nshimira ikipe ya Gasogi kuba twakinye tugakina match nziza ku mpande zombi nta kuvunana twese dukina ibintu ubona birimo navuga coaching kuko na Gasogi yagerageje kwinjira muri match imbere yacu hafi minota nka 15 hagati ya 15-20 bagerageje kwinjira mbere y'umukino ndashimira ko nabo wabonaga bafite objectif yo gutsinda ariko twe nubwo twatinze ariko kwinjira mu mukino ariko navuga ko mu mpande zombi ekipe zagerageje gukina kandi dukina umupira mwiza utarimo kuvunana cyangwa se gukinana nabi abandi nicyo kintu kishimisha ku mpande zombi umupira wari mwiza. Niriye somo y'umukino gufashije? Yego, njyewe cya mbere nuko hari ibintu njyewe nashakaga kureba kwanza mu buryo bwo gukina wenda gutsinda biraza bise ugenda ukina plus ugenda ukina neza plus amakazi araboneka njye cyo naringamije cya mbere eske ibyo nigisha cyangwa se ibyo maze iminsi mbereka eske barabikoze cyangwa se bashobora kubikora nicyo kintu cya mbere navuga ko bagerageje kubikora nkuko nabisabye ni ukugerageza hafi hagati ya 65-75% kuko bagerageje gukina cyane cyane murabona ko ni igice cya kabiri cyose cyari cyacu twagerageje no kubona mu okazio ntiyajyamo ariko ça fait partie ya football kubona okazio ntabwo navuga ko nikijyamo gusa navuga ko ibyo nashatse kureba bagerageje kubikora gusa ngiye kongera mbafashe ibindi kugira ngo tubashe kubinoza neza. Objectif noneho ufite muri ikorera muri mwaka w'imikino yo kuva muri Espoir ni ihe mwavuganye n'icyo buyobozi? Objectif ni ukuva kwanza muri iriya myanya yo kurwanira kutamanuka biriya ku bwanjye njyewe ntabwo navuga ko ari byiza navuga ko reka mbyite ni imico mibi ni umuco mubi kuko ni umuco utera umuntu kujya muri pressure atakagombye wenda guhera ku muyobozi abayobozi bose b'ikipe buri munsi bahora ikindi naco iyo uri muri iriya zone rouge cyane cyane ukoresha amafaranga menshi noneho nyuma gukoresha amafaranga menshi ukajya muri pressure wajya muri pressure noneho entreta ntabwo utekereza byiza ushobora gukora buri munsi wari utekereza ndava hano gute nta solution akenshi ubona ariko iyo uri mu manyanya myiza buri munsi utekereza kujya imbere yego ufite itekerezo byiza bigufasha kujya imbere rero ni ugushaka iriya myanya myiza kuko njyewe ntabwo naza gutoza gurira hanyuma njye kurwanira imyanya hanyuma ntabwo byashoboka icyo gihe nta kintu naba ndi gukora objectif yanjye nanjye ni ukurwanira imyanya myiza itanu ya mbere ngomba kugerageza kuyishakamo nanjye nkayijyamo. Ugendeye ku bakinnyi ufite squad ufite bazagufasha kugera kuri iyo objectif ese hari abandi utoranya kongeramo badahari wenda dusoza? Oya nta bandi nongeramo abakinnyi ndabafite naba uretse abafite imvune batabonetse gusa nibo bazagaruka nabo muri group ariko nta bandi abo mfite naba ni naba ngiye gukoresha kandi squad ntago ari mbi ni nziza kuri njyewe kuko izamfasha ni ekipe iri jeune urabona ko bose ari abasore umupira wabo urihuta ni question yo kubaha ibyo bagomba kubona kugira ngo bafashe ikipe cyangwa se nabo bifashe kugira ngo batere imbere kugira ngo ekipe izitware neza nabo ku giti cyabo bazitware neza muri rusange na ekipe yacu izabona umwanya mwiza.